Uyu munsi rero topic cyangwa umutwe w'ijambo ngiye kwigishaho no umutwe uvuga ngo wikwangiza igihe cyawe kuko nicyo cy'agaciro kurenza ibindi byose ufite. Don't waste your time, it is all you have. Nicyo cy'agaciro cy'ingenzi mu bintu byose byufite. Igihe ni ikintu cy'ingenzi. Ndashaka kuvuga ku gihe ku time yacu, time ubuzima tubamo hano bwa buri munsi, time navuga ngo ni a precious gift. Igihe ni impano y'agaciro, ni impano y'agaciro Imana yaduhaye twese kuri iyi si. Nta muntu n'umwe ujya uvuka akomeye, nta muntu uravuka akomeye, nta muntu uravuka ari umunyacyubahiro, nta muntu uravuka afite imbaraga nk'izo tubona hano kuri iyi si abantu baba bafite. Ariko ikintu umuntu avuka Imana ikamuha nk'impano ni ukumuha igihe cyo kubaho kuri iyi si. Impano ya mbere rero cyangwa icy'agaciro cy'ingenzi mu buzima bwacu nk'abantu kuri iyi si ni igihe tuba dufite Imana yaduhaye cyo kubaho muri ubu buzima. So iyo umuntu afite igihe rero aba afite amahirwe. Iyo umuntu afite igihe aba afite amahirwe adasanzwe muri ubu buzima. Ariko rimwe na rimwe ntabwo tubona igihe ngo tukibonemo ko ari amahirwe. Ntabwo tubona igihe ngo tukibone ko harimo amahirwe, ntabwo tubona igihe ngo tukibonemo ubutunzi, ntabwo turi igihe dufite ngo tukibonemo amafaranga, tukibonemo umunezero, tukibonemo ibyishimo, tubona igihe ibihe bigatambuka, ibihe bigatambuka, time yacu ikaba wasted. Niyo mpamvu numva Imana yashyize ku mutima kugira ngo mvugane natwe ku byerekeranye n'igihe. Byerekeranye n'igihe n'ukuntu dushobora gufata neza igihe cy'Imana yaduhaye. Kubera yuko iyo umenye gukoresha amahirwe y'igihe ushobora kuba icyo ari cyo cyose mu buzima Imana yakuremeye kuba cyo. Navuze ngo tuvuka tudafite ibihambaye mu buzima bwacu. Ariko icyo Imana iduha kidasanzwe muri ubu buzima bwo kuri iyi si ni igihe ibiduhaye kubaho muri ubu buzima. Ni igihe Imana ibiduhaye kubaho muri ubu buzima bwacu bwo kuri iyi si. Mumubwiriza ibice bitatu umurongo wa mbere Salomo umugabo umwe w'umunyabwenge w'umuhanga cyane kandi umugabo wubahaga Imana yavuze aya magambo. Yaravuze ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo, n'ikigambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Aya ni amagambo y'ubwenge. Reka mbabwire, Imana yacu ishaka ko tuba abanyabwenge. Ntabwo Imana yaturemye ngo tube abapfu. Ntabwo Imana yaturemye ngo tube abantu bari hano kuri iyi si badafite ubwenge cyangwa badafite icyerekezo mu buzima bwacu. Iyi si igomba kumenya yuko Imana ari yo soko y'ubwenge kandi ari yo soko ya buri kimwe cyose, ndetse harimo n'igihe Imana iduha. Mu Cyongereza haravuga ngo to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Salomo kuvuga aya magambo yaramaze nk'umugabo Imana yari yarahaye ubwenge, yaramaze kwitegereza ubuzima abantu babaho kuri iyi si, yitegereza ukuntu abantu benshi batakaza igihe cyabo, yitegereza ukuntu abantu benshi banyura mu kababaro bakanyura mu gahinda, ndetse bamwe bakumva nta mpamvu yo kubaho bakicuza impamvu bariho. Arangije aravuga ati ikintu cyose kigenewe igihe cyacyo. Ibyo bimenyesheje iki? Icya mbere, ugomba kumenya yuko buri kimwe cyose ubona kuri iyi si, ibyo tunyuramo byose kuri iyi si bifite iherezo. Nta kintu na kimwe kibaho kidafite iherezo kuri iyi si, munsi y'ijuru.
iki hari cyose kuri yisi kiba gifite limiti kiba gifite iherezo harimo nibibazo byunyuramo harimo ni nibikunezeza mu buzima buri kimwe cyose niko imana yagiye igishyiraho limiti yagiye igishyiraho igihe cyacyo cyo kubaho niyo mpamvu rero Solomon yavuze ngo ikintu cyose kigenewe igihe cyacyo nikigambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo uyu iki rero nicyo gihe nshaka kuvugaho so ugomba kumenya ngo na kimurebesha amaso yawe nta n'ubushuti ufite mu buzima bwawe yenda nta nabanzu ufite mu buzima bwawe nta nawe ureba bakomeye urebamo imbere yawe nta na kimwe kidafite igihe cyacyo uyu munsi wa none hari uwukomeye ejo azaba atagikomeye uyu munsi wa none hari uri hasi ejo imana izaba yamuzamuye na kimwe kidafite igihe cyacyo kandi buri kimwe cyose kuri iyi si ugomba kumenya ko gifite iherezo gifite igihe kigomba kurangirira buri kimwe cyose gifite expiring date itariki nkuko abaganga nkuko abakora imiti cyangwa n'ibindi byose abantu bya bindi bajya bakoresha mu ngo ibyo kurya bitandukanye bino byo tugura byo mu mikebe biba byanditseho igihe bizarangirira iyo uguze ikintu utitegereje cyangwa ukagura umuti kandi amatariki yawo yararangiye ukawumushaka kugirira nabi icyo nshaka kuvuga cyane cyane ndashaka kwihambira ku gihe imana twese yaduhaye ko ari bwo butunzi bukomeye kuko abenshi dutakaza igihe kuko tutazi yuko ari umugisha dutakaza time imana iba yaraduhaye tugatakaza umwanya wacu muri ubu buzima bwa buri munsi tutazi ko icyo gihe tugomba kugifata neza buri isaha yose ufite buri munota wose ufite wakabaye umenye uti iki gihe ni imana yakimpaye nkibyaze umusaruro no mu buzima bwanjye so ugomba kureba yuko buri kimwe cyose kikubaho nubwo byaba ari akababaro nubwo byaba ari ibibazo unyuramo nabyo ntago bihari ngo bizahahama iteka ryose hari gihe runaka byagenewe hari gihe runaka ugomba kuba ufite ibyo bibazo hari gihe runaka ugomba kuba ubabaye kubera ibyo urimo kunyuramo ariko hari n'igihe cyagenewe mu buzima bwawe ugomba gusingira kuko kirahari cy'umunezero ariko iyo udasobanukiwe ko ikintu cyose gifite igihe cyacyo ushobora kwangiza wa mwanya wagakoresheje kugira ngo ya migambi myiza Imana ifite ku buzima bwawe ishobore gusohora mu bugingo bwawe mu Befeso ibice bitanu umurongo wa 15 n'uwa 16 intumwa Pawulo yavuze aya magambo atwigisha yaravuze ngo nuko mwirinde cyane nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi icyo Pawulo yatwigishaga ni iki cyangwa iki ijambo ry'Imana ashaka kutubwira ni iki ijambo ry'Imana riratwereka yuko mu bihe byo turimo ni bihe bibi naba hariho ibihe bibi abana b'abantu bigeze kubamo muri ubu buzima kuri iyi si natwe ndibaza ko turi mu bihe bigoranye mu bihe bibi ibihe bikomeye ibihe bigoranye ibihe aho ibyaha birimo kwiyongera aho abantu barushaho kutubaha imana no kudatinya imana yabaremye aho nabya bindi tuvuga ngo uyu ni umuco wacu n'imico yacu twarayitaye harimo kubaho ibintu bidasanzwe mu buzima bwacu niyo mpamvu Pawulo avuze ngo kuko iminsi ni mibi turi mu bihe bibi aho umugabo yifuza kurongora umugabo mugenzi we byo ntago byigeze bibaho mu buzima bw'isi yose noneho cyane cyane mu muco wacu w'abanyarwanda aho mugore yifuza gushakana n'umugore mugenzi we aho umuntu mu buzima bwe yari umugabo akavuga ati nge ndifuza kuba umugore kandi koko ikoranabuhanga risigaye ririho bakabahindura uwari umugabo wasaga nk'umugabo bakamuhindura umugore ibyo ni ibihe bibi tugezemo twebwe nk'abiki gihe niyo mpamvu rero tugomba kumenya ngo muri ibi bihe bibi turimo
tugomba kumenya uburyo ibihe byacu tubifata neza bimenyesheje gucungura igihe aravuze ngo mucunguze uburyo umwete igihe cyawe ugomba kugicungura hari ibihe twatakaje mu buzima bwacu twese hari ibihe twagiye dutakaza tutazi icyo gukora tugatakaza umwanya wacu mu buzima ariko ndumva mu gihe tugezemo cyane cyane noneho kubizera kubakozi b'Imana kubavuga kubamenya Imana nta mwanya na muto twakabaye dutakaza mu buzima bwacu umwanya wose twakabaye tububyaza umusaruro mu buryo bumwe cyangwa mu buryo bundi so gucunguza igihe umwete cyangwa gucunguza uburyo umwete bimenyesheje to rescue ni nkuko umuntu yagutabara gutabara igihe cyawe ugomba gutabara igihe cyawe kuko igihe cy'Imana iguhaye uyu munsi uragifite ariko ejo ushobora kubuta gifite no kumenya uburyo tutagomba kwangiza igihe cyacu hari abantu benshi cyane cyane iyo bigeze ku rubyiruko ho birakabya bangiza igihe bakacyangiriza mu bintu bitari bubafashe bitari bububake gucungura igihe ukagicunguza umwete no kumenya ngo nta gihe cyawe kigomba kwangirika igihe umara kuri social media igihe umara kuri WhatsApp usoma inkuru zitarimo no kukubaka zitarimo no kugira icyo zongera ku buzima bwawe tuvuge naba uri umukene urakomeza uri umukene tuvuge naba ubabaye urakomeza ubabaye tuvuge naba udafite akazi urakomeza utagafite ari kugafata isaha yose ugafata igihe kingana iki ukajya kuri WhatsApp usoma buri kimwe cyose noneho hariho is group WhatsApp buri wese aba ashyiraho icyo ashatse cyose tukangiza igihe cyacu mu mwanya wo gukoresha cyagiye kuba hari icyo wakwiyubakamo we nk'umuntu hari icyo wakubaka muri bagenzi bawe cyabafasha so ni byiza kugira ngo tumenye uburyo igihe tutacyangiza muri iyi minsi mibi ndavuze ngo ntitukarangamire ibibazo ntitukarangamire ibyo tureba ko biturusha imbaraga ariko ikintu cya mbere cy'ingenzi ugomba guha agaciro nuvuga ngo nkoresheje n'igihe cyo mfite kugira ngo nshobore kugira abo nkorera neza ushaka udafite imbaraga nyinshi cyane ariko mu mbaraga Imana yaguhaye hari ubukeneye izo mbaraga nkeya zufite hari uwo wakorera neza mu buzima bwawe byonyine no kubyuka utuye ukaba wasuhuza umuturanyi udafite umuntu umusuhuza hari ibintu byinshi bigomba kuturanga nk'abantu b'Imana nk'abana b'Imana tugakoresha igihe cyacu neza kumenya uti kana kuriya nimubwira neza biri bufasha umutima we ugakoresha igihe cyawe ukagira ubwira neza mu buzima bwe kuko yenda mu buzima bwe ntagira uwo mukomeza ntagira uwo mubwira neza turiho kugira ngo ubuzima bwacu buzane inyungu igihe cy'Imana yaduhaye ni byiza kugira ngo tugishore mu muryango wacu hari abantu baha abandi bose time ariko ntiyibuke guha umuryango we time umuryango we nta muri cyagihe Imana yaguhaye ukaba wagiha abandi bantu bose hanze ariko ukibagirwa kuba waha abana bawe igihe ukibagirwa kuba waha umugore wawe igihe ukibagirwa kuba waha umugabo wawe igihe ni byiza ngo twige gukoresha igihe kuko Imana yaduhaye igihe ndetse no mu by'Imana izatubaza cyane izatubaza ya masaha 28 yaduhaye buri munsi n'imyaka yose wamaze kuri iyi si Imana izakubaza uburyo wabikoresheje ushobora gukoresha igihe cyawe ugasenga ugasoma ijambo ry'Imana ukamenya uti nibura mu minota cyangwa mu masaha y'umunsi nakoresheje aya masaha yanjye nayakoresheje gutya ndumva nta gihe natakaje ugomba kumenya gukoresha igihe cyose cyufite Imana iguhaye kugira ngo kibyaze umusaruro ugire icyo ushikaho mu buzima kigufasha wowe ubwawe kandi kigafasha n'abandi bantu bose uruhande rwawe so niyo mpamvu no kugira ngo dukizwe bisaba ngo tubihe igihe cyacu
hari abantu badashaka guha igihe kumva ijambo ry'Imana, badashaka guha igihe gutega amatwi amagambo ari buhindura imitima yabo, ukumva ko ari iby'abandi, ukumva ko ari ukwangiza igihe cyawe. Kwicara munsi y'aho bigisha ijambo ry'Imana rishobora guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe, ukumva ko nta mpamvu, nyamara ugafata time yawe ukayangiriza mu bindi bintu ibyo ari byo byose. So gucunguza igihe rero umwete ni ukwirinda ikintu icyo ari cyo cyose cyangiza igihe cyawe. Gucunguza igihe umwete ni ukwirinda ikintu icyo ari cyo cyose, kampani yariyo yose, inshuti izo arizo zose zangiza igihe cyawe. Byaba byiza kuba wasigara uri wenyine kurusha kuba mu gurupu y'abantu, kuba mu bantu benshi bagushora mu bintu bitarimo kubaka ubugingo bwawe. Uyu munsi wa none urubyiruko rwinshi ruri mu biyobyabwenge, ni ukubera iki? Ni ya wasted time. Ukazibuka yuko wangije igihe cyawe umaze kuba umusaza cyangwa umaze gukecura. Igihe ni ingenzi, mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi, turi mu minsi mibi, ntabwo ari iminsi twebwe nk'abizera yo kurangamira ibindi bintu, yo gukururwa n'ibindi bintu, ahubwo ni igihe cyo time uyubonye iyo ari yo yose kuba wayikoresha kugira ngo Imana yawe ihabwe icyubahiro, kugira ngo ugire ibyo ukosora bitari byiza mu buzima bwawe, kugira ngo cya gihe twigeze gutakaza twongere tukigarurire. Igihe Imana ibiduhaye aba ari igihe cyo gukora ibyiza, kugira kumenya uburyo bwo kugaruza cya gihe watakaje. Hari igihe twatakaje tutazi Imana, turi mu bindi bintu bitari byiza. Noneho se ubu uko wabivuyemo, igihe cyawe uragikoresha ute kugira ngo urusheho kubaha Imana mu buzima bwawe? Ndifuza kugusengera kugira ngo Imana iguhe izo mbaraga zo kumenya ngo igihe ntago ari icyanjye, igihe ni Imana yakimpaye, ngomba kugikoresha neza, ngomba gukoresha igihe cyose cyo mfite buri munsi kugira ngo mpeshe Imana yanjye icyubahiro, nubake abandi bantu, ne gusenya ahubwo nubake igihugu cyanjye, nubake itorero, mvuge amagambo meza afasha abandi, time yanjye nyikoreshe neza, Imana yanjye iguhe umugisha, unamisha umutwe wawe aho uri. Ushobora no kuba ufitiye ibindi bintu bigoye ubuzima bwawe, ariko ndagusengera kugira ngo Imana yongere igusubizemo intege mu bugingo bwawe, iguhe imbaraga muri wowe. Namisha umutwe wawe dusenge. Data mu izina rya Yesu, urakoze kubw'abantu bawe, urakoze kubw'umugisha waduhaye ukaduha igihe. Hari benshi batamenya igihe ko ari icy'agaciro, bakiyambura ubuzima, bakiyahura kubera ibibazo by'iyi si. Ariko uravuze mu ijambo ryawe, mu gihe cyose hari igihe cyacyo. Uyu munsi wa none ashobora kuba afite ibibazo, uyu munsi wa none ashobora kuba anyura mu bintu bimukomereye, ariko ejo he hazaza ni heza. Reka ndasengera buri umwe wese utari uzi gufata igihe cye neza akacyangiriza mu bintu bitubaka bitamufasha, uyu munsi wa none afate decision, afate icyemezo, agire imbaraga mu mutima we, kuko mwami abo ni bo bantu ushaka bashobora kugukorera no kuguhesha icyubahiro. Mbatuyeho umugisha wawe n'ubutsinzi bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Imana ikugirire neza. To be notified of new music and videos, subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share.